itureka ntizigera iduterera yaduhetse ku mugongo wayo bwizigera itureka ntizigera idutererana yaduhetse ku mugongo ndagusuhuje kwifurije igitondo ciza we bukeye ndetse nawe bugorobye kwifurije umugoroba mwiza bivanye naho uherereye ngo amahoro y'Imana akomeze abane nawe muri gahunda zawe zose urimo. Turamukije abantu bose batwumva cyangwa se bumva n'ururimi tuvuga aho muherereye hose, Imana ikomeze bagire neza kandi Imana ikomeze ibishimire, muri abantu b'agaciro cyane. Turamukije abantu bari iwacu ruguru mu bibanza bya basekuruza amatongo ya base, aho muherereye hose Imana ikomeze ibishimire kandi Imana ikomeze ibarinde. Turamukije umuryango wa M23 AFC twirwaneho aho muri hose, Imana ikomeze ibishimire kandi Imana ikomeze ibarinde. Turamukije abanyafrika, abanyaziya, abanyaburayi n'abanyamerika aho muri hose, Imana ikomeze ibishimire kandi Imana ikomeze ibarinde. Gahunda ni ya yindi, turabibutsa iminsi 19 z'ukwezi kwa kabiri. Ni igikorwa kizaza kiba buri mwaka cyo kwibuka intwari yacu Kunda Makanika cyangwa se Michel timuzabure cyangwa se ngo nitwaza izindi mpamvu. Ni byiza kuhaboneka kandi urakenewe nawe kugira ngo dukomeze duhe icubahiro intwari yacu. Dushimiye by'umwihariko ko subscribe kuri Ineza Live TV. Uri umuntu w'agaciro kandi uri umuntu w'ingenzi, wahisemo neza cyane kuza kwifatanya natwe muri uyu muryango mugari wacu. Turamukije abanyafrika, abanyaziya, abanyaburayi n'abanyamerika, abarwanashaka mwese aho muri ndetse n'inshuti z'abarwanashaka, turabasuhuje kandi Imana ikomeze ibishimire. N'ukuri muri abantu beza cyane cyane, mukomeze mugubwe neza aho muri. Nuko dutanze mpore ku bantu babuza babo aho muherereye hose, Imana ikomeze ibarinde kandi Imana ikomeze ibagirire neza, kubera ko iyo tuvuze ngo Imana ibagirire neza ni ukugira ngo Imana igire ibyo ihindura mu mitima yanyu, igire n'ibyo yomora, kubera ko muba muri mu bihe bigoye, ibihe bibabaje cyane. Kugira ngo ubure wawe ni ibintu bigoye cyane, ariko Imana itanga ihumure iribahereze. Twihanganisha n'abantu bafite abarwayi mu bitaro aho muherereye hose, ngo Imana ikomeze ibarinde kandi Imana ikomeze ibasure. Noneho ko ndabura bampera amakuru kubera ko mfite amakuru menshi, ariko ntarayatangira mbanje gushimira abayobozi b'abanyamurenge muri Kenya, abakuru ba Siberika aho muherereye. N'ukuri turabasuhuje kandi tubifurije ibihe byiza, kubera ko muri abantu b'indashikirwa mu byo mukora umunsi ku wundi, muhagararana n'abaturage banyu. Ndabashimiye nje ku giti canje. N'uyu munsi twari turi kumwe, twabonye ukuboko kwanyu, tubona ubwitange bwanyu. Mwakoze cyane abayobozi bacu, vraiment turabashimiye. N'ukuri twabona ikiguzi tubaheza cy'ibyo mukora, ariko bivuye ku ndiba z'imitima. Turabashimiye kubera ko uyu munsi mwabanye natwe kandi mwarushe cyane cyane pe. Imana ibahe umugisha, nico tubasabira. Ndanashimira ku giti canje by'umwihariko nyiri Papa Legend TV. Ndagushimiye aho uri wawa, kubera ko uri nawe mu bantu barezwe, ariko nturi nanga muri Afurika gusa. Uyu munsi izina ryawe nawe risohoka ko warezwe. Mu by'ukuri ntabwo wigeze uterana iriya liste bari abantu, wabanye nabo pe. Tacu tugushinja. Ku giti canje ndagushimiye, wagize neza, ibyo wakoze twabibonye. Imana iguheze umugisha kandi Imana ikomeze kurindira na famiye yawe, kubera urukundo wagaragaje. Si benshi babikora, si benshi babana n'abandi nyine mu bibazo nk'ibi ngibi batari kumwe, bavuga ko bitabareba nyine atari bo bireba, ariko ku giti cacu turagushimiye. Nuko rero mu minsi ishize hasohotse liste y'aba YouTubers barezwe kubera inkuru bakoze, birasohoka, ariko twageze kuri polisi siko twasanze bimeze. Habaye nyine mu masaa 8 twagiye turi 4, hagiye Ineza na Umoja Wetu TV, Alice Kirayi, hagenda na Debut bombi. Twagiye turi abantu 4, ariko urumva nta macana 3 yari yagiye. Tuja kwitaba, tuja n'abayobozi bacu bari bari ku bwinshi pe. Nababonye batari munsi ya 6. Mwakoze, twabashimiye kubera ko mwiyemeje nyine guhagarara abaturage banyu. Twababonye mwagize neza, twabashimiye ngo Imana ibeze umugisha.
tugenda rero dufite kesi y'abantu 11, ariko muri kesi y'abantu 11 twasanze umwe yarakuwemo, ahubwo harongejwemo izina ry'umugabo ukora kuri Mibunda witwa Gipfizi. Dusanga hari uwo yasimbujwe, ni ukuvuga ngo ni ibintu nyine bimwe manyanga. Gipfizi yongerwamo hakurwamo undi, urumva ko ari ibintu bitari mu mucyo, ibintu by'umunyanga nyine. Ariko ibyo ngibyo twabitindaho kubera ko bari kuturega niko ngo yari yavuze ngo ahubwo umwe avemo hiyongerwemo undi. Nuko ibyo ngibyo rero bibaye, dushike turahagera turitaba. Murabizi iyo witabye polisi urahagera, ikintu cya mbere babaza baravuga ngo runaka arahari, yego cyangwa hoya. Urumva abandi ntibari bahari, nitwe twari duhari. Abo 4 turivivuza nyine, tuvuga cano dukorera, tuvuga n'amazina yacu, turangije bakabyandika ahantu. Ibyo ngibyo birangire batwaka amatelefone, ni ibisanzwe muri polisi baza baka amatelefone yanyu bakayabika. Turangije ibyo ngibyo birangije, icyo turegwa rero kiba ijambo rivuga ngo twakoze inkuru zo gusebya umutwe yaba yarishe umugabo wiwe, kandi ngo nta bimenyetso dufite kuko ari we baramwishe. Icyo nicyo kirego cyari gihari. Ikindi kirego cyari gihari nuko abantu bose bakoze inkuru kuri uriya muntu, uriya nyine muzi, bagomba kuzisiba kugira ngo icyo kirego gihagarare. Ikindi cyari gihari ni cyavugaga yuko abantu bakoze ziriya nkuru bose, ndavuga babandi bahamagawe, bagomba kwicara kuri cano y'umuntu bakozeho nyine ya nkuru, bakicara bagasaba imbabazi zo kuvuguruza ibyo bavuze. Kugaba niba abandi 11 twebwe. Ikirego kiraza kiravuga ngo nyamara abakoze inkuru kuri uyu muntu saba bwaba gusa, ni benshi, harimo n'abandi. Umwe aravuga ngo ibingibi abano batowe cyangwa se bahamagajwe bagendeye kuki, uwaregaga avuga ko aribo yifuza ko bagomba kwitaba, abandi bo azadiringa nabo, niko yavuze uwaregaga. Nuko murabizi kuri polisi nta kerere igomba kuhaba, nta rusaku rugomba kuhaba, mugomba guceceka mukikiriza, ukavuga baguhaye ijambo kandi ukagaragaza disipurine, ko ndavugaga yino, ukavugira hasi ko wabwira umukire cyangwa se sobuja mu ijwi rituje, kandi ukavuga wahawe uburenganzira. Ibyo ngibyo birabaye. Abayobozi basaba ko ibi bintu bidakwiye ko dufite inzego, nta mpamvu y'iki kirego igomba kwamakija iriya hejuru, kandi hari inzego zibishinzwe za bene wabo. Usibye ko amasitasiyo menshi n'ahangaha iyo bakureze baza bakubaza ngo ese komite yanyu cyangwa se ubuyobozi bwanyu kino kirego barakizi. Bamwe bakavuga yego barakizi, barakinaniwe, cyangwa se abandi bakavuga ngo taco bazi, njewe nihutiye hano. Bazagusubiza inyuma, bakavuga ngo genda ubanze ugishira ko nani ese ni societe ni komite, sinzi ko none nabyibagiye nimba ari izuba ryankubise, ukabishira aho uvuka bakabigukemurira. Byananirwa gukemuka, imiryango niyo mvuga yakinanirwa, ubuyobozi bya bindi byose chairman gategeko yavuze, abasaje, abachairman, abakuru b'imiryango bakinanirwa, nibwo baza baguheza go ahead kuja muri polisi. Ariko ko bitasa neza cyangwa atari byiza kuvana ikirego umuryango utabizi cyangwa se no mu nzu umwanya ukakijana kuri polisi, akenshi ico kirego ni handi bagisubiza mu miryango yanyu uvukamo kugira ngo babanze bagikemure. Ibyo ngibyo tubanze turasohoka hanze dukora akanama. Uturega avuga ko yifuza yuko tagomba kwicara kuri channel yiwe tugasaba imbabazi, nawe bikamuha views, twarangiza tugasiba ibiganiro twese. Bamwe yavuze, abatavuze bashaka bakabiherekera, nta kibazo. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo abacemane barabyorosha, baravuga ngo mureke tubikemure gutya, kubera ko abarizwe bose badahari. Mureke kino kibazo tugeze umunsi tuzaza tukiganireho tugikemure nka community yacu, nikitunanira nibwo tuzaguha go ahead yo kuja muri polisi. Ariko ntabwo ugomba kujana ikirego muri polisi kandi hari community yacu igomba kubanza kugikemura. Byakinanira rero bikabona kuja aho ukeneye cyangwa se bivanye naho wifuza kurega. Ariko twebwe abayobozi b'imiryango, ab'imihana, uturere, abo mu gihugu cabananiye kubona kwijana aho ngaho, niko twanzuye tuvuga gutyo. Ariko ibyo ngibyo sibyo byanteye ubwoba cyane. Natewe ubwoba n'ijambo rivuga ngo mu ba YouTubers bagenzi bacu harimo aba YouTubers bagera muri 3 hafi 4 bashizemo imbaraga nyinshi ku rwego rwo hejuru, yewe banatanga n'amafaranga kugira ngo bano bantu bahanwe
cyangwa se ewane bakanirwe nyine urwo kwicwa nyine rubagereho bagenzi bacu apana abandi bantu bakure abo duhuje kano kazi abo duhuje umwuga ni nabo bamugiriye inama yuko agomba kuja kuri polisi akavuga bino birego ibi n'ibi kugira ngo bitubambishe. Aba ni bagenzi bacu bamwe babandi twita inshuti babandi dusekana nabo babandi twereka 32 ariko nabamenye ngiye kuzoza mbirinda kakwa kundi umuntu azayirinda gukandagira icupa ryamenetse. Abanyarwanda bazavuga neza cyane bakavuga ngo ibe ryagaragaye ntibe rikicishe isuka. Waturegaga nawe natangajwe no kubona yuko yazanye mu cameraman wiwe kugira ngo urubanza rwacu ruce live kuri channel yiwe. Turangije twebwe abari aho ngaho twanga ko amasura yacu atagomba kuja kuri channel yiwe cyangwa se batagomba kudufatira aho ngaho kuko ntitwaje mu biganiro twaje mu rubanza kandi kurya niyo ushaka ko urubanza ruca kuri live yawe ngira ngo ubisabisha urukiko cyangwa se aho wagiye kurega ariko ibyo ngibyo Satani yafashe ubusa. Ikindi kintu cyantangaje muri ibi bintu byacu nuko ariko Satani agira imbaraga. Ariko Satani nyine yaranatsinzwe. Ibaze ko ushobora kwifata ukariga abantu 11 ukavuga ngo uyu nguyu kubera ko ari byo twavuganye kubera ko ari amakuru yampaye reka mukuremo ahubwo nongeremo uyu nguyu wakuwemo singiye kumuvuga ariko ubongewemo n'igipfizi wa Mibunda TV. Sinzi impamvu yongewemo Joshua gasigara na Rugenza kuko baza bakorana. Yavuze ko wenyine yagiye ashiramo abakeneye. Abantu rero twaregwanywe babandi harimo Debuty Neza Alice Mama Murenge Scotty Sava vraiment muri abantu babaga mwitwaye neza cyane timwitanye ba mwana ntimwavuze ngo ntibindeba cyangwa se ngo bererebe uyu nguyu twahagararanye twese kigabo dukemura ibibazo kigabo kubera ko akariho karavugwa ico nyine kigayitse no guhimba ibintu bitariho ariko ikintu kiriho ukakivuga ni kibazo ga niho haho ngaho ga urubanza rwatugejeje iriya DCI ariko tuvuyeyo amahoro ntawakubiswe ntawanyowe kinyunguti twategereye ibyo dushinjwa natwe turavuga tumare kuvuga akenshi hariya uza wikiriza mu rukiko cyangwa se muri leta wirinda guterana amagambo na leta ukikiriza ukemera kugira ngo woroshe ibintu ariko makuru avuga ahari nuko abo bayitubaz bagenzi bacu bari bashoyemo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo ewan bitubere bibi kubera ko n'uwaturegaga twasanze cyane muri office rwose ameze nk'umwami yahaya mategeka nyine ubona ko ewan urubanza yarwize neza gusa ndagira ngo kumenyesha yuko uwakwigiye urubanza yakwigiye urubanza nabi kandi yaragushutse hari byinshi nawe uzogenda ubona ko wakozemo amakosa tiwofata abantu barenga 50 bagukoze inkuru ngo wamujonjora abo keneye ngo abari burega tibyo kugwa neza. Ndashimira cyane by'umwihariko pe abayobozi b'amasiberika mwabanye natwe n'ukuri kandi twababonye mwagerageje nyine kuvuga uko mushoboye kandi mukora uko mushoboye byibuza mwakoresheje umwanya wanyu nubwo umwanya wo muri Kenya ugoye ariko mwakoze vraiment mwakoze cyane bari abandi twareganywe namwe nta wasunikiye ikibazo ku wundi cyangwa se ngo yamavuga ngo wenda sinje wabanje inkuru sinje yaturutseho wapi twarahagararanye ariko turanenga bagenzi bacu bateje imbaraga bashora n'ibyabo kugira ngo ibyacu bitugendekere nabi gusa iciza nuko imana ntimeze nk'abantu yeme imana n'umukozi w'umuhanga kandi kindi imana ntizireba nk'abantu wowe uzupanga imana igapanga uko ibintu bigomba kugenda. Rero twavuye hariya twemeje ko bano bantu 11 barezwe bagomba kuzahura bakagira ibyo basabwa n'uwabareze hanyuma bakagira ibyo bumvikana ngo ruzananiranaga urubanza ragasubiraga hahandi. Ayo niyo makuru ahari andi yose mwumva bavuga ngo biramenyekanye ngo bizabire kuri polisi ngo ibiki jewe nari impari nahiriwe kuri bwo kicinjira mu twari bane n'abayobozi b'amasiberika n'umuyobozi umwe w'intangaha simpane ko kwamwita n'uwaturegaga n'umukameramani wiwe n'undi ndabashije kumenya izina ryiwe kuko ntashamaje kubyo nushaka kumenya izina ryiwe. Abo ngabo nibo bantu baregwaga muri urwo rubanza nibo bantu bari bagiye gukatirwa urubakwiye cyangwa se urwo gupfa
kubera ko bagenzi bacu bari babishizemo imbaraga. Hari n'abandi bari bari inyuma babyihishe inyuma, ariko twaje kubamenya. Tumare kubamenya turavuga ngo tugiye kumenya uko tubana namwe muri ibi bintu nyine z'ukuntu kwa kundi umuntu akwigira inshuti ariko umuzi. Mugende mukore subscribe kuri Bigeyo Esperance TV, mugende mukore subscribe. Ni umudamu mwiza, ni uwanyu, mumusapotinge, mumuhe subscribe kugira ngo nawe atere imbere, kuko ni umuntu uvuga iby'imico, ni umuntu wigisha abantu. Kandi nawe ndamushimiye kuva yakumva ko naje narezwe, yagiye ambaza bimeze bite, ese muzitaba bimeze bite, mama warakoze aho uri, kubera ko umuntu muri kumwe aza kubaza bimeze bite, n'ibyo wakoze pe ndabishimye, Imana iguhe umugisha. Umuntu muri kumwe aza kubaza ese bigeze hehe, ese bigeze hehe, uko hari abantu bategereje kumva ko ba bantu 11 bafunzwe kugira ngo bishime, kugira ngo bamererwe neza. Gusa ndagira ngo mbamenyeshe ko twasoje urubanza muri polisi, rero rwanahavuye banzura ko abayobozi rugomba kubera mu miryango, hanyuma byananirana bikabona kujiriya. Ariko ntaconanira bano bagabo n'imfura, bano bagabo basibereka n'imfura cyane, ni abanyakuri kandi n'abantu bakora igikwiye mu mwanya wacu, n'abantu batokurenganya. Niyo utanga amafaranga muri polisi, niyo utanga amafaranga hehe, ariko bano bayobozi bacu bo nta ruswa barya, kandi n'abantu b'ukuri, n'abantu b'imfura. Abo twajanye rero ndabizi mwarushe, ariko mwakoze ku bwitange bwanyu, mwakoze ku byo mwakoze nyine, kubera ko twahaciye nk'imfura, tuhaca nta urebye igitsure undi. Rero ku mugaragaro tubatangarije ko kesi yavuye muri polisi, ubu ni kesi mu maboko ya community yacu. Amakuru ngayo nguko rero, uko urugamba rwagenze cyangwa uko urugendo rwagenze, nuko nguko mbese nuko byagenze. Twatashe amahoro, ba bandi bari bashoyemo imbaraga kugira ngo turaremo, Satani yafashe ubusa, ibyanyu byahiye. Musore mwigura indi fanta yo kwishima ko mwahombye, naho ubundi twebwe tumeze neza, turakomeye twese. Naye makuru naje kubagezaho y'urugendo rw'uyu munsi y'ibyabereye ku polisi aho twari turi. Kandi mbashimire abatubaye hafi, abatuvugishije. Iyo umuntu ari mu kibazo nibwo abona inshuti, cyangwa se uyu muntu mu byago nibwo abona inshuti. Babandi bamvugishije bose nizo nshuti zanje, barya bambajije bimeze bite, bigeze nizo nshuti zanje. Naho babandi bamvugisha gusa ndi mu munezero, ndi mu byishimo, ubu ngubu namenye abantu ngiye kubana nabo ntakwiye kubana nabo. Jewe sinzi kwijijisha, kurya ngo yishumuruzi ko ubizi akakumarira abana. Abanzi nababonye, inshuti nazibonye, umuryango nawe ubonye. Rero reka mbabwire ngo mwakoze kubana natwe. Amahoro umutima n'amafaranga mikofi, ibiganiro tunakagaruka. Ciao ciao, bye bye.